Nanga umuziki uretse uwa The Ben. Hakuze kubera nawe bipostinze nkumva nyiza ubwoba ngo sinzongera gupostinga indirimbo uretse za The Ben. Ngaho. Yo bro, Biriya abahanzi bintu inshuti biriya zawe ko ari benshi. Byatangiye mbifasha cyane, ariko bafite umwuka utari mwiza. Turi inshuti, ejo ni nisohora akaririmbo nkakubwira ni postingira, ntabwo uzagapostinga? Nzagapostinga, ariko ni njyewe uzaba uri muri video, ntabwo nzashyiraho video yawe. Kubera iki se? Oya. Bikwicira iki? Biriya bintu bikereya iyo upostingira abantu n'abandi bose babapostingira, ntabwo uba ugomba kubavangura, kandi abantu bose ntibakora ibyiza, hari n'abakora ibibi. Kuki se uzapostinga The Ben abandi ukabihorera? The Ben ntabwo ari kuri uru rwego rw'aba bandi bantu bakora imiziki mu Rwanda. Yego. Aho bitandukanye nuko njye mukunda. Niyo mpamvu. Eh. Ubu nta wundi muhanzi mu Rwanda ukunda uretse The Ben? Nawe. Ay, nta wundi muhanzi mu Rwanda ukunda uretse The Ben? Mbakunda nk'abantu, ntabwo mbakunda nk'abahanzi. Ngo ni ubutumwa bwahuranyije.